Ngwiki? Ah. Eh? Yakakoraho neza. Ako kwari sawara. Eh? Oya ntacyo rwose. Oya. Ibiryo ni ibiryo rwose. Urabona irasi yatari sawa. Aho ngane uri gukora ngaho. Karabaye. Bizutari na isamu ikere cyane. Ushimire we tubana mu buzima bwa buri munsi. Iyi ni Zone 250 TV. Ushimire we wakoze subscribe nawe utarakora subscribe. Kora subscribe kugira tujye tubasha kubana mu biganiro bikurikira kuri kamera za Zone TV nangwa se Zone 250 TV. Urahabona abantu bameze neza, barakeye. Yaka, by the way, wambaye neza umusa. Thank you very much, Sansi. Thank you very much, Sansi. Sindamenya ariko kuri uyu munsi wa none niyo mpamvu yakaye yatubwiye na Zone 250 ati hari umushyitsi mfite ndifuza yuko muza kudusura. Uyu mushyitsi hari ibyo ashaka kumbwira kandi ashaka no kuba yabinyuza kuri kamera nangwa se itangazamakuru. Niyo mpamvu rero turi kumwe nabo aha ngaha. Ndashimira dutangira nizeye ko turaza kujyana ku musozo w'ikiganiro. Sista, watangira rero tubwiye impamvu uri hano ndetse ukanatubwira amazina yawe. Simbizi, ntabwo bisanzwe kuba kubona Yaka ari kumwe n'abakobwa bameze nkawe. Ubundi wajya kumubona. Simbizi, watangira nawe utwibwira amazina yawe. Nitwa Maria Emerita. Undi mukobwa waturutse mu Mutara. Umukobwa waturutse mu Mutara. Aba naje kureba Yaka ngaho. Naramubonye ku rubuga nkoranyambaga numva ndamukunze. Yego. Naje kukureba, nakwifuje igihe kinini. Umunsi wabaye uyu nguyu wo kugira ngo nze mubwire yuko mukunda. Sheri, nanjye ndakwishimiye cyane. Seti, sinakubwiye ko ndi icyamama. Ubu ni umukobwa atega kuva mu Mutara akansanga hano mu mujyi wa Kigali. Hazaza n'abavuye imbaraga. I'm a superstar. Dada, nanjye ndagukunze cyane. Ariko ahubwo niwirirwa unasubira wishimye. Nkiri gusubira rero gusa turi kumwe byibuze tumarane icyumweru. Neza, murahita mukora kontara y'icyumweru? Kontra y'icyumweru? Ntabwo ari kontra, ni kontra. Se ndamusinyisha. Icyumweru turi kumwe. Nanjye ndi kumva ukuntu Yesu agira neza. Urabona iyi rasi yatari sawa. Aho ngaho niyo uri gukora ngaho. Karabaye. Bizutari na isamu ikere cyane. Bizuba isamu? Kera. Emerita, none ni iki cyatumye ukunda Yaka? Nyuma yo kumubona ku mbuga nkoranyambaga ukavuga ati reka nege ngere mu mujyi wa Kigali njye gushakisha Yaka mpaka tubonane. Ndabona nawe akwegereye, ni byiza cyane. Ya, ikintu cyatumye mva mu Mutara nza kumureba cyangwa se mukunda, nabonye ari umusore mwiza. Njye nkunda abasore bafite ubwanwa mu buryo gutya, abasore bogoshesha gutya, ndetse banafite taye zimeze gutya. Kandi ugasayizi kanjye ni sawa. Rwose. Nanjye iyi sayizi taye yawe ni iyi rwose. Izi ni zo sayizi nkunda. Mu by'ukuri najyaga njya mu buriri kuryama bikanga. Nasinzira nkamubona mu ishusho. Kuryama bikanga. Neza neza. Uyu munsi ndumva ndiburyame nkasinzira. Uyu munsi rwose ugomba kurara mu gituza cya Burahamu. Ubwo ni urukundo gusa kuba wamubona nyuma y'uko wari umaze kuvuga ati nkunda taye zimeze gutya, nkunda abantu bameze gutya. Nibyo byonyine muri makeya, nta kindi kindi no kuba muri kumwe, cyangwa se hari urukundo rundi ushobora kuba umwifuza? Urundi rukundo wari umwifuza ni ukuba muri kumwe gusa, cyangwa urwo rukundo wamukunze rushobora kuba muri we hari iyindi ntego? Dushobora no kubana se ukambera madamu abakobwa ba Kigali bari beza pe, ariko nta mutima. Abakobwa barahari bafite amatayi, bafite sayizi nyiza, ariko ab'umutima barabuze. Ariko wowe ibyo ari byose kubera ko wibera mu Mutara mu Ntara, ushobora kuba ufite umutima rwose ushobora kuguha. Ni wowe nari narabuze rwose. Intego njyewe mfite ko mukunda. Urukundo mukunda rero rukaba rushingiye kuba nabana nawe, ukambera umugabo
Urumva rero ugiye no kujya muri Amerika
Koko umwana w'umutara koko umutaruzamuse. Iyo umwana w'umutara kuva umukunzi agiye mu kukarimu. Rwose. Ugomba kuzasiga ubutembe. Iyo ngeze muri Amerika ugomba kugira ujya amadolari wiyicariye wituje. Kandi inyuma y'umwaka umwe nzahita ngaruka kukure. Ariko ndamuka ngiye muri Amerika urabimenye uramyimenye. Sore ziri hanze zitazagusigarana zigupanga. Sore bizagenda gute? Ndabona hari ukuntu umuntu ajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ugasiga umudamu wawe wajya umwohereza amafaranga kugira ngo agire icyo akoramo ugasangira n'akandi gatatu bakundanaga cyangwa se ukaba ufite wenda nk'umugabo ari muri Amerika nawe ntabwo ubuze ibyo ari gukora muri Amerika. So niyo mpamvu ujya mbwira abantu uwawe ni wo muri kumwe uriya umuntu mutari kumwe ntabwo aba ari uwawe. Kandi urabona gusiga umugore kugira ngo azihangane arangize amezi atandatu adakora imibonano mpuzabitsina. Ubibaha iki? Sha ni gake abyihanganira. Ariko amezi atandatu ushobora kuyamara utarabona iyo gahunda ugatuma. Ukinegereje. Gute? Ya. Atavuga ko da wowe. Bitewe n'uburyo ki nanjye mukunda. Kandi umva atansuye twajyana. Kuko naho yaba agiye abasanze abakobwa. Nawe urumva ko yabasanze abandi. Ibintu byose ni magirirano niko biba bimeze. Aho mba ngiye mba musanze abandi. Nawe mu Rusizi haba hari abantu. Gusa ni ukuvuga umuntu mutari kumwe inshuro nyinshi isaha ariko twese dufite umubiri. Dufite umubiri kandi iriya gahunda gira inka munyarwanda murabizi ukuntu abantu benshi bayikina bayita gira inka munyarwanda nta muntu utayikenera iriya gahunda. Afite nizere ko mumeze neza cyane mwebwe muri mu duce twinshi tugiye dutandukanye mudahwema kubana natwe kuri the zone 250 reka mbabwire ni Imana ikomeze ikumere imigisha itagabanyije we twatangiranye bizeye ko turaza no kugirana ku musozo w'ikiganiro ubwuzu ni bwinshi hagati ya Yaka niba bitaba sinzi niba twavuga bakonyine kazi niba twavuga ngo iki gusa n'umukobwa agatanga aravuga ati nanjye nafashe umwanzuro wo kuva mu Mutara kugira ngo nze nure na Yaka mubwirwe mukunda cyane yuko icyiza nanjye ku giti cyane cyashimishije avuze ati nasize mbibwiye ababyeyi urabona ko niba ubwiza ari bwinshi reka wenda tugire ibibazo bike tubabaza nyuma yaho sinzi niba bazatwemera tukongera tugahura nabo tukaganira tukamenya noneho uko urukundo rwabo uko bazaba bameze mu rukundo rwabo urabona ko harimo no kwirinda uduserifi sinzi wenda niba kuri kamera barimo kubishyiraho neza urabona akanyama kakamye kukabona. Emerita ngaho rero mugiriye ikintu mubwira abantu badukurikiye tugana wenda ku musozo. So icyo nabwira gusa abakobwa rwose mugerageze yewe munyirinde uwanjye namubonye munyirinde umuvandimwe baramumanuye bamukubise 30 y'agateganyo abavandimwe baramumanukanye ibana nshuti bavandimwe mwabagabo mwabahungu mwirinde abakobwa bari hanze rimba ati baramumanuye twaraye dusenga tuzi wenda kwaragirwa umwera agataha none birangiye amanutse Madrid bamukubise 30 juru y'agateganyo kandi iriya 30 juru ikintu nyange uzi kugenda ugakubita 30 juru y'agateganyo utazi n'uburoko uri gukora gukatiye wenda 2-3 ntumenye n'icyo uri gukora ndakora biriya hari igihe biba amahirwe trente juru bagutumaho kumva ngo umuntu abaye umwere baramubikuye nabyo birashoboka kuva nta bimenyetso biragaragara iyo bigenze kuriya nta bimenyetso simusiga baba bafite wenda urakoze no kugaruka kuri iyo ngingo mu gihe tutaramenya amakuru yimbitse gusa aka kanya amakuru dufite ni uko Reden Ndimbati cyangwa se Mustafa yamaze guhabwa iminsi 30 akaba ari mageragere ategereje nyine kuzava mu myanzuro mu gihe urukiko nyine ruzaba rukiri mu yandi maperereza sibyo
wowe ni irihe somo byaguhaye nka Yaka Mwana? Nkayakaba akundaga kugaragara ari kumwe n'abakobwa benshi, nkayakaba akundaga kuba ari kumwe n'abagore benshi, ukaba noneho ubonye umuntu ukubwira ati Yaka rwose yafashe umwanzuro kuva mu mutarama, sizimo ibwiye ababyeyi banjye, ubu rero gahunda uko byifashe ni uko ngomba gukundana nawe. Ati yewe kandi nuramuka unagiye byakabaye byiza ko twazajya. Yewe gusa kinshimishije ni uko ubonye umuntu ugomba kumfasha byerekeranye n'ibibazo by'umubiri, kuko ibibazo by'umubiri nibyo bidutera ingaruka, ugasanga umuntu agiye gufungwa azize ikibazo cy'umubiri. Urabona uyu mubiri Imana yaturemanye, hari igihe bikurenga nawe bikaba byaguteza ikibazo nka kiriya cyangwa kuyoyoba. So icyo nabwira abasore gusa n'abagabo, banamwirinde mbere yo gukundana n'umuntu, mbere yo kuryamana n'umuntu ubwo mutakundana, ikibanza uvuga ati si uyu muntu ari under 18 cyangwa se ari hejuru y'imyaka 18, naho numanuka gutyo ugasanga umukundaga ntibiba. Ariko urabona uyu wanjye we, urabona ntabwo uzi muri 20 niba ntiyongeye kwibanira nawe. Meri we ntabwo uri munsi y'imyaka 18? Tugana ku musozi w'ikiganiro, nanashimira mwebwe mwahisemo ko dufata umwanya tukaganira namwe nka The Zone 250. Icyo nifuza kumenya noneho Yaka amaze kugira inama atanga ahereye ku kibazo kimaze iminsi igera muri 10 nine by'umwe bibiri gutyo cyane cyuzwe nka ndimbati cyangwa se Mustafa avuga ati amaze guhabwa iminsi 30 y'agateganyo, noneho nawe rero gira ubutumwa wahereza abantu badukurikira hano kuri The Zone TV 250. Yaka nanjye yarimo akora hepfo birandangaza, so ariko badukurikiye urumva ko nabinozwe mu magambo. Gira rero ubutumwa ugenera abantu badukurikiye. Ni iyihe nama wabwira abantu badukurikiye cyangwa se ubutumwa wagenera abakobwa bagenzi bawe? Ubutumwa nagenera abakobwa bagenzi banjye cyangwa se urubyiruko ni uko igihe gishize ndi gutekereza ku mukunzi wanjye cyangwa se ko nakunze, buharimo nk'abandi bafite icyo kibazo nk'icyo nari mfite, ariko bo batinyuke begere kubakunzi babo, bababwire ikibazo bafite. Ndizera neza ko mwabibonye yuko nagiye ngana mvuye mu Mutara Musanze, ko nakuringanije n'ibyifuzo byawe. Ibyifuzo nagiye mugezaho yacyakiriye. Buriya ashobora kukubwira ko agukunda, ariko buriya hari umukobwa wagusanga mu muhanda, tuvuge ko batipe biba, hari umukobwa wagusanga mu muhanda uri umuntu akubwira ngo wampaye ituro, hari umukobwa wabitinyuka. Cyakora nyine nabimbye nahita ngukekaho ikindi kintu, nahita nanagukubita, nahita ngutwikuruye. Ariko twebwe batipe uragenda rwose ubwo kubambabariye ukama kuko meze nabi kuko nashize n'ibinangukanga, ariko umukobwa waba yashize ugashirira ku mutima tu. Ariko ubungubu yaje ansaba urukundo ngeze uzambwira ngo nituru, ubundi turu nayo iraza kuza nimugoroba, ariko yansabye urukundo. Ese buriya twabyita ituru cyangwa se ni ukuboneza ijoro ry'urukundo? Oya, ni urukundo, yansabye urukundo. Ariko urumva niyo ngingo iraza kugeraho afite. Oke, reka ngushimire twatangiranye, nizere ko ibyo ubonye cyangwa se ibyo wumvishe nanjye nuko nabibonye kandi nuko ndimo kubyumva. Bibaye byiza Imana idufashije, yakakaba abonye umukobwa, yakagafata umurongo umwe, nta muntu bitashimisha ku bakunzi ba rwose. Nanjye birashimishije ndetse kandi n'uyu mukobwa nawe bose agafata umwanzuro umwe nta kujarajara. Ego ikintu cyari kinzo ni ngiye nahuraga mu ndaya kubona nahindaga n'amafaranga yo muri filime
kuri YouTube amafaranga yose ngiye munda murabizi sinjya nunga telefone bitewe n'ikibazo kinda naza narara n'indaya ya mituri ya mbere ya kabiri nka buraye ku mucyo ahita nkura musimukadi nka muri telefone reba nk'ubu navuye kuri reso naba YouTubers bancaka uyu munsi bambuze bitewe n'iki n'ikibazo kinda narabuze umuntu umwe uzajya guhumurira ikibazo cy'umuntu none kubwa amahirwe ya nyagasani ko bimeze umwana we mukunda dushanabu yamucika ari n'umwana ari n'umwana urumva guturukiye mu ntara bakubisa amezi abiri mbere abigeza pari nariti nziza rwose iminsi iri imbere ndaje mugire depite bigeza aha rwose noneho yaka reka ngushimire kandi kuko imana urugendo cyangwa se aya mahirwe ugize kubona umukunzi w'uko aruvuze ati amafaranga yamariraga mu ndaya abantu benshi bambuze kubera ikibazo cyo kujya mu ndaya ariko reka tubashimire ndetse n'uyu mukobwa tumushimire ku bw'umwanzuro yafashe ni ukuri pe imana ibashyigikire urani musezerere no ku bantu baba kudukurikirana kuri The Zone The Zone TV subscribe comment and sharing nshimira n'uyu mukobwa wampaye urukundo wanyishakiye nyuma ugiye kumfasha mu buzima bwanjye kuburinda ugiye kumfasha mu buzima nawe sheri bizu reka nshimire we twabanye tukaba tugiye ku musozo w'ikiganiro iyi ni The Zone 250 kora subscribe write comment and share kugira ngo tubashe kubana mu biganiro bikurikira urabona yuko rero abavandimwe bari mu rukundo ndetse kandi urabona yuko bishimye cyane reka ngushimire wowe twatangiranye tukaba tugeze ku musozo w'ikiganiro imana ikubihere ishitagabanyije twizere ko turaza gusubira